ariko abo ba papa batubza imana ibahe umugisha kandi uko bari bashoboye aragukoze nabo abakoze shanu bari bize gusoma no kwandika bakabyigira mu kiraro baduhaye ubwo buhamya bakazandika ku mahuguru ariko utekereza icyo gihari muri za 50 na ubutumwa bwajiriya ngo muri za 50 na 2 batangira kwatira none barashaka kuvuga ngo twebwe abana bo muri seri mugani waje ya 60 na 70 na 80 twe turabyiga profondement tubyiga mu zindi ndimi tubyigishwa ngo hanyuma ngo dukomeze wenda tugire ya myumvire ntibikunda nunuga urasoma uracale ugahura nabandi mugachallenginga mukadiskit bakabaha matepe mukayakora muturazinduka tukagera handu tukumva ibintu tupinuko ariko barashaka ngo umwe ngo nibende uko nyine abo basaza batugiriye neza bagiriye neza abantu bigishije icogi bamwungura bakashabika nabana bo nibo ayo niyo master bastaz basanye ubutumwa iri ya rwusinzi nabandi muri ahantu nabisomye mu mateka y'itorero imurenge none bagashaka ngo tugumane such teachings ibyo izo nyigisho gute ntimushaka mwebwe kunguka kumenya ibindi ntimushaka kumenya ibirenze ibyo mwamenye ntimushaka kwaguka kandi bibiliya yibabwira ngo nimumenye ukuri ukuri niko kuzababatura sinabikubwiye harya mu Yohana nibe nuko ubwo ibyo nabyo mbivuge gutese n'ubumenyi buke butuma abantu bavuga gutyo dans d'autres termes nous bougie c'est l'ignorance okay kuvuga ngo sinsha njewe nuri indege n'urugero nkagera Kentucky ukamushira urupango ngashikira mu mujyi wa Louisville tahane shaka kumenya ibya Lexington na uyu mujyi urahahirya nibi byahahirya Indiana sinshaka kubimenya naha handi hirya Ohio sinshaka kubimenya mukuri ubu burimo kwizitirira kenda na uhamenye urebe ico Indiana irusha Kentucky urebe ico Ohio irusha Indiana hisinde tuzita America yose simu ya nonge kwa ikaze umwerere mwese abakunzi ba FM7 TV abari mu Buraya muri Asia muri Afrika no muri Amerika ariho turi ubu nyine tukaba turi kumwe n'umutumirwa wacu tugiye kuganira abira tatatu ndetse tubasha kubazanya ibibazo bimwe n'ibindi bigiye bitandukana muraho Pasteur muraho neza nshuti y'Imana yatangira wibwira abadukurikiye jewe mwene so mugiye kuganira nitwa Semukiza Foto Peter ya ndu mugabo ndubatse mbarezwa ku mugabane w'u Buraya kuri ubu mu gihugu cha Netherlands ariyo mu Gifaransa bita Peiba urakoze cyane okay urakoze pastor muri Amerika umwanya waba ari mutoya kuvuga ngo no gutaruka dufite bibazo abantu bagenda batubaza kubijanye nibikorane wagiye ukora ejo ndi wakoze ikorane muri Kentucky abantu benshi baracitabira abantu barafashwa ariko kandi bagenda bagira ibibazo bibaza ndetse bakambwira ngo uzongere uduhamagarire Pasteur Foto muganire musubire kandi mube nk'abatukubwira biratatu kubijanye n'ibyo yagiye abwiriza ejo ndi kubona muri Iowa ngira ngo nyigisho narazifashe abaza gukurikira abareba hano munsi hari inyigisho ya Yehova muyikurikirana ndetse muri iyo nyigisho abantu bagiye bagira ibibazo bitandukanye ndetse wanareba ugasanga abapasiteri bamwe nibo bagiye bagira bene ibyo bintu so nagiraga ngo pasteur utubwire ibintu uri mu kubwiriza ubu nyine birasa nk'ari irindi hishurirwa abantu batari basanzwe bafite so iryo hishurirwa ryavuye he ryaje gute muri wowe urakoze cyane umunyamakuru wa FM 7 TV nta kintu na kimwe gishya ndimo kubwiriza ahubwo ndimo kunyura mu nzira Pawulo intumwa yacu y'abanyamahanga yaciyemo kanyura mu nzira ya Petero
mu nzira ya Yakobo mu nzira ya Yohana mu nzira ya Yuda kandi abo bose nabo nabigishwa ba Yesu Kristo donc no kuvuga ngo nta bintu bishya ahubwo ni bisanzwe gusa hari hariho imyumvire niba navuga mishya n'imyumvire ishaje hakaba abantu bari ready guhinduka bahinduwe n'ubutumwa bwiza bwa Kristo hakaba nabandi bantu babaye stuck mu idini badashaka guhinduka badashaka kuva ku bintu bamenye des années et des années donc ibyo si ibindi si n'ubumenyi imigenzo n'imihango ikorerwa mu idini bakumva ese turava kuri iyi tuje ngaba narasobanukiwe uko icyiza ari ukuva kuri iyo mihango n'imigenzo tukaja kuri Kristo mwenyewe ngayo nguko nta kintu na kimwe gishya kirimwo nta bibiliya nshya yindi yanditswe ariko ibintu byose nibirya intumwa z'Imana intumwa za Yesu zigishije natwe nibyo dukurikiza urakoze nshuti yanjye okay mpamvu ngo bajije gutya inyigisho za ndazikurikirana munsi ku munsi ariko kandi ndetse naho ubwiriza hari ukuntu sinzi nimba ari yindi level bifite abantu bahita bagira ibibazo byo kubaza ukaja kurangiza kwicara ariko abantu bagikeneye kubaza uribuka ko abantu baraza kubireba hano hasi muri ino nyigisho wakoze ayowa abantu urabona abantu bari bafite uriya mutima wo kubaza cyane uriya mutima wo kubaza eske na mbere ndabizi wabaye umwarimu wa theology niko ntekereza nimba ntibeshe wigishije bibiliya mbere nabyo nuko byari bimeze cyangwa se hari ukundi kuntu gutandukanye n'ibyo wigishaga mbere hari itandukaniro rinini ahanyuma rero ibyo wigisha mbere bitandukanye he n'ibyo ubunyine nimba bitandukanye ibyo ubunyine byaje gute akagira inkuru ugize neza kubaza icyo kintu mbere hose nize theology nkuko ubivuze ndabona nize amashuri asanzwe nk'ayabandi bose ndiga bisanzwe ndetse niga amashuri ayabita ngo yisumbuye niga ndetse n'amashuri makuru hanyuma nyuma yaho nibwo nagize umuhamagaro ndi mu mirimo yindi isanzwe njya kwiga theology nayo ndayiga ndayirangiza mu gihugu cyo muri Kenya kera narangije mu mwaka wa 2000 narangije bizura yasenyutse ntagisubiye iwacu muri Kongo abantu benshi bari mu Burundi no mu Rwanda mu Bugande abantu bamaze gukwira ibi bihugu yewe ngarutse umuryango wanje mu Rwanda niho natinze cyane nje ndetse nahazanye projet y'ishuri rya bibiliya abagaho itandukaniro rya ecole biblique na theology yego ecole biblique ni mu rwego rwo rusanga secondaire rwo kwiga bibiliya yonyine naho theology ni nka université yo mu rwego rwa bibiliya nibe nibyo so ije rwose ibyo nize nibyo nanje nigishije nkomeza kubyigisha bimeze gute nk'imyubakire ya bibiliya uko bibiliya yubatswe ibitabo biyigize umubare wabyo 66 benuko ibice bibigize binini isezerano rya kera n'isezerano rishya isezerano rya kera nimba nibyo nabikubwira iyo ni imyubakire yuko donc ibice biyigize na utundi division za ancien testament na division za nouveau testament ndetse abanditse bibiliya aho babaga baturuka n'imigabane yandikiweho benuko n'intego zayo benuko donc byinshi cyane biri mu bumenyi muri amateka ya bibiliya donc ni nkaho muri theology twiga something about God ibintu ubumenyi kubijyanye n'Imana ndetse unyemerere nkubwire nk'aka kantu tuzatwiga nk'ibintu bivuga ngo kwiga Imana niyo theology bazabyita mu ndimi z'amahanga ngo les dix grandes doctrines de la Bible
abigigiswa hiri ngo ni elimu kubwa za Biblia, the Bible Doctrine Survey. Nuno mukiga imana, mukiga Kristo, mukiga umwuka wera, mukiga Bibiliya, mukiga umuntu, mukiga abamarayika, mukiga ishyaha na shitani, mukiga agakiyo bavuza abamarayika na shitani azamo buriya mukinaringeze mukiga icyaha, hanyuma hakaza gakiza, hanyuma hakaza itorero, hanyuma hakaza igihe kizaza. Izo ni doctrine nyamunini umuntu wese agomba kuba, le grande doctrine de la Bible, agomba kuba afite akantazi bene ibyo. Ndabizi mu busa narabyize kandi nobyigisha, ariko wavuze ati none niki cyaje guhinduka mu myaka itari myinshi. Nagiye muri seminari ahantu ari ngituye mu gihugu cy'u Rwanda, mpura n'umugabo w'umusaza wari uvuye muri Australia witwa ngo ni Des Walter. Des ahamagara abapastori benshi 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 bo mu mujyi wa Kigali ndetse no mu ma province, hari abantu bamuteguriraga ikiterane nyine barabahamagara baraza, naje mpamagarwamo. Nyuma yabwo aratwigisha ngo atwigishe ndahumuka, ariko bindwaniramo cyane nk'umwarimu wari umwarimu kagira inkuru ubu yeze butuyavuye uyavuye hayavuga ni iyihe teoloji, arashaka kutubwira iki gishya, bintindamo cyane. Ariko icyo yavuze, yaravuze ikintu kimwe gusa gikomeye ngo ni ijambo rimwe kwiga ubumenyi ku Mana cyangwa ubumenyi ku bya Yesu, ngo ni irindi jambo kugira ubuzima bwa Yesu Kristo muri wowe. Wiki ako kantu naho nahere byagenze gute, naje nitabiriye amahugurwa nk'abandi bose, nsanga hariko haramusemurira umwana w'umukobwa uzi icyongereza, ntekereza ko ashobora kuba wenda mu buryo bwo kukivuga kukiartikile andusha. Ya umwana wavuka i Buganda kurirayo, ariko mu gusobanura nanone amusobanure akabaza icyongereza ariko ataza materimari biblike. Buri imvugo yose nako ngavuge woyimenye, ariko imvugo yose igira domaine, buriya uwomenye icyongereza, ariko icyongereza kikiganga ntiwopfa kukimenya cyane. Icyongereza cy'aba enjeniyeri abubatsi nabo bagira amaterime yaba ari specifique, icyongereza nacyo cy'aba theologien nacyo ni kindi, nubwo wowe uzi kuvuga ariko kukimenya. Noneho agasobanura ariko bavuga nk'ibintu by'ibitambo abatambyi kuramya kugira bikamugora. Nono ngagenda asa n'umusingiriza amagambo nk'umwunganira ngo dusohoke kuri pause, arambwira ati papa ko numva guza icyongereza wamfasha mukanya, ndagufasha mama ndagufasha, ariko nanone ubwo bakwangaje nk'umusobanuzi amafaranga nayawe uzayatwara, ariko umfashe nsobanurire bano bantu bari aha bumve nk'uko nanjye ndimo numva. Aha mba ntangiye gusobanura, muri kwa gusobanura rero mba ngiranye connection n'uwo musaza turaganira. Des Walter uwo muri Australia ubu yararuhutse, Imana imugirire neza, ari kumwe n'abera bose baratutegereje. Nuko ariko mu byo yavuze numva hariho amateka n'ubumenyi bwa Bibiliya kubijyanye n'Imana, kubijyanye n'umwuka wera, kubijyanye na Kristo, ariko hariho n'ubuzima. Sanga nibera mu bumenyi no mu mateka, yewe tuba tubizi twarabyiza ahandi, tuba waricaye ukabyiga imyaka tukabimenya pe, tukaba twabibwira n'abandi. Yego ariko avuze ubwe mbishurirwa ubuzima nuno, ese ibi bintu koko mvuga ubuzima bwabyo buri sanga bwose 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 hatabuze na kamwe bubumbiye muri Kristo. Ndanezerwa birenga kunezerwa, ndahinduka mba transformed. Ndaboronje ubwanje kuva uwo munsi soma Bibiliya bushya
numva nandi andi magambo akazambwira ati aho usoma usoma muri buri ari ibi bitabo byanditswe mbere yo kuvuka kwa Yesu burya ni Yesu byavugaga ari ibi byanditswe twita ngo ubutumwa bwiza bine burya ni Yesu byavugaga bikavuga none wawunda abahanuzi bavuze n'amategeko ko yahageze none hari ibindi byanditswe nyuma amaze gupfa ndetse no kuzuka ibyo none bivuga ubuzima bwe muri twebwe abamwakiriye bakamwizera futi yanje munyamakuru wa FM 7 TV na isengira ubuzima bushya sinzanani kwakubwira abandi nimba ari bwo nakijijwe nyagukizwa nimba ari bwo nasobanukiwe sinzi ariko nyine na mbere nari narakijwe narize Yesu Kristo nk'umukiza n'umwami ariko numvise ngiye mu yindi ntambwe numva ngize assurance de salut ntigeze kugira numva uburyo bwo gusenga kwanje burahindutse uburyo bwo kubwiriza burahindutse uburyo bwo kubaho burahinduka ubuje ureba ndubundi okay uko niko kuri naho byavuye ikindi wabwiwe cyaguhinduye n'iki n'ubuzima butandukanye n'amateka gute sanga tukeshi nakeshi twabwiye ngo imifano yego kandi natangiye niki cyambindu icyambere cyambere na mbere nari nacyo navuze muri ibi biterane byombi maze kugira muri aya state yombi state ya Kentucky blue precisement mu mujyi wa Louisville no muri state ya Iowa mu mujyi wa Des Moines nasobanukiwe n'imikorere ya Israeli cyangwa y'Abayuda ya Kiyuda n'imikorere y'itorero sanga ni ibintu bibiri bihabanye donc mikorere anemo ya mbere yo gufa kwa Yesu yari ifitwe n'inziyi inzu ya Aburahamu na bene we nyine mu buryo bw'amaraso mu buryo buri biologique Aburahamu Isake Yakobo bene Yakobo bari ya 12 aribo bava mu miryango 10 Yakobo gani we Israeli aribo bava mu miryango 12 ya Israeli urumva abo bari bafite mikorere donc iyo tuvuze imikorere mu ndimi z'amahanga ni system bari bafite system bakoreramo hanyuma itorero aribo twebwe bano binjiriye ku musaraba Kristo amaze gupfa wa Musa avuga ngo byose birarangiye ngo noneho nta muyuda nta mugiriki nta mugabo nta mugore nta wimbata nta umudendezo kuko umuntu wese iyo ari aho nabe mu Bagalatiya mu Bakorinto akavuga ngo kuko iyo umuntu wese ari muri Kristo Yesu ngo ababaye icyaremwe gishya naho mbere ho hariho amadivision nyine abisirayeli nibo bari bemerewe ibi nibo barimo abatambyi nibo bari barimo abami nibo bari barimo abahanuzi nibo bahawe amategeko nibo bahawe gutamba ainsi de suite ariko mu isezerano rishya igitambo ni kimwe ni Yesu Kristo niwe wabaye igitambo gishimwa n'Imana ni mane ravuga ngo wa Musa avuga ngo birarangiye yaravuze ati ibindi byose birarangiye hatangiye new era new system hatangiye a nouveau system imikorere mishya aravuga ngo birarangiye umuntu nanyizera imigezi y'amazi y'ubugingo iza imbizi z'amazi y'ubugingo zizatemba ziva mu ndaki noneho nibyo bintu kenshi na kenshi mbere nubwo twigaga nubwo twize nako twasaga n'ababivanga nubwo mwabwirizaga biriya tuvanze isisteme ya mbere iriya Yesu yavuze ngo irarangiye n'iyi ngiyi yari itangiye bikaba mixed bikaba vongonyo umugani w'abanyabyura Abakristo bakarya vongonyo ibintu bivanze tibamenye ibi ni iby'abande ibyanje ni ibihe ibiriho ni ibihe sisiteme yo gukurikizwa ni iyihe sisiteme yindi yashaje ni iyihe c'est vrai
tekereza ko kubera izo mpamvu nyine urabisobanuye uvuze ko mwagiye mutuvangira twebwe nk'aba Kristo ye kauza wigisha cyadafite nshuti yanje wenda womba barirange we nabandi bagenzi banje ntawuza utanga cyadafite ariko igihe cyose ufite icyo umenye ukagitanga kandi n'Imana ntizobaza umuntu ibirenze ibyo yamuhaye urumva cyane ari mvuze dese kumva umuzungu ya uyu dese yarasa n'uwago no gufunguye amaso n'ibindi dese yavuze ubutumwa umwuka wera aransobanurira yego so ubu butumwa rero uzanye ari nayo mpamvu utekereza ko ibubwiriza rero urundi ubwiriza abandi bakirimwo rwa ruvange rwa bya bindi nubundi wari warabwirije mbere niyo mpamvu utekereza ko maze gusobanura abantu basubira bagasigarana ibibazo kandi urebye n'ibibazo abantu basigarana nubundi biba bisa nibi byose bishingiye kuri biri ariko kandi ugasanga biri confused ntabwo babuba buhari kuko nje mba ndimo kubiba imbuto byanga byakunda izamera singombwe ngo uvuge none se ni hehani no vugira abo nyine ubwirije ubutumwa bwiza bwa Kristo ukabubwiriza abantu bo mu idini barya idini ni turabanyedini twebwe twese nyine muri wiyo mihango twamenyereye imihango umukristo mwiza nukora gutya agakora gutya yamara agakora gutya hanyuma agakura bigenze gutya oya icyo gusa twamenye umukristo mwiza nuwemera ibyo yakorewe pani ukiraho pastor ukiraho umukristo mwiza nuwemera ibyo yakorewe ushatse kuvuga ko nta bintu twokora kugira ngo tube abakristo beza ndana busa ntabyo mwokora ntabyo mwoshobora nti mwopima keretse gusa kwizera Yesu Kristo wamara muri Yesu Kristo akaba ari ukorera naho ibyo wewe wokora kumbaraga zawe ibyo twakora byose numwete wacu wose nagahinda gasaze yes sikigani ushatse kuvuga ko ibyo twakora byose n'imbaraga zacu nagahinda gasaze ndaho bituvana ndaho bitujana zabindi umuntu ubushwambagara bwuzibizi yes gukiranuka k'umuntu mu bushwambagara bwuzuye ibizinga ariko gukiranuka kwacu ni hehe ni muri Kristo aho twakora imirimo ikemerwa ni hehe ni imirimo ikorewe muri Kristo otherwise auto ibindi twokora bintu biri out of the system so Kristo is our new system Kristo ni imikorere misha yose yemewe n'Imana ifite value cyangwa ifite agaciro nikorerwa muri Kristo ariko urabizi imbere nkanje unushake nda nimba ugifite umwanya ndaza kuguha nta kibazo kwa nashize ku imbaraga my friend Jewe. Sindigera nkoze tabe aha kuri uyu munwa wanje. Uko baturaga mu Kristo muzango gomba kwita. Kirindi cha hakumbaraga zanje. Inzoka reka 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 reka. Usinzi. Umwana wewe. Gusenga. Nigihe ufite imbaraga z'umubiri ni gutazifite. Uhabagaho n'amasaha. Ngoyo gusenga ngo amasaha ngo azakora saa 9 undi ucyogeza n'Imana ndese uzi ko pastor uzi ko bintu abantu bazabivuga n'undi barimo mwese babiri se nategereye umukozi w'Imana ukomeye cha vuba hangaba muri kuno kwese je munda gutegereza ese ninde mukozi w'Imana ukomeye tawe okay yakomejwe nabantu eh na bakomerwe nabantu ariko twese muri Kristo turareshya visa nimwe zo tujanayo na transport nimwe inzira nimwe ni Yesu Kristo ukuri ni kumwe ni Yesu Kristo ubugingo ni kumwe ni Yesu Kristo nabavuga ngo transport gute akomejwe ni iki nani ukomejwe nabantu nuwa bantu tekereza ko ari ufite abantu benshi cyo nari mvuze ngiye Yesu yarafite irya abantu bangaye mwana wada Siyos. E yari kuyatangira nyina. Abatangira 12. Yes. Eh. Ndese akagera kuna bakaza bacamwe akagira igihe yihugikana batatu. Ucega babona mugenzi. No, the point is, dukura ko karatwa tuvuze kandi kandi yigeza atinda gacana. Iminisiteri yiwe imyaka iyi.
etatuaba mukuye nariko none dore it lasts forever isiyo sira imyaka irenga 2020 turi muri 2024 wonda gakomera ariko yagenda ministeri gashika ikami mukurikira nahiwe ni higi komera nakoze cyane itonarimfusi ni wanyu buharashu cyawa ya wenyere turi muri samariko witegura imbeho vubanga kega iwasu habimbeho nisha nico gituma yakazo bakavuye umuntu ari kuba ajwe ubwira sama turahigira natwe ikomeye ndetse yenda kurutahani wanyu dukomeze hari twari ku kintu c'amasengesho amasengesho wari kuvu hari abantu bazavuga ngo hari amasaha ngo yo gusenga muri cyo gihe umumarayika ngo baba bamanutse ngo baje guhura nawe ngo yo usenga ngo abaruzi ngo ico gihe baba nabo babusutse cyangwa se bari mu kazi ngo uri kugwana n'imbaraga z'ahantu mu kirere donke bagasa nka umukristo muzima rero aruzuka muri aya masaha y'intambara agatangira akagwana sinzi ko wabonye wa muntu wari mwibuye cyangwa se abantu bakaje mu masararo cyane ko niko gusenga neza n'umuntu muha uri hagati ibuye hasi n'irindi hejuru kazasohora umutwe ga urumvaga yarako yifata aka video ngo se Yesu nguranye yemera nimba ari wowe wifata izo narimbikuriye kuri cyo kintu waruvuze ngo ntacho twokora uko izo ngivyo si bimwe mu bintu umuntu abari gukora kugira ngo rero abe umukristo muzima oya pepe biriya nyine ni nubumenyi buke nubujije nubujije busenga cyane gukora biriya inzira la bible est claire yohana 14 umurongo wa gatandatu no hasoma ariko harazwe aho yesu avuga ngo nije inzira ayabwiraga abayuda baka yesu ibi bihari none nyuma ga yubwo narasomye subiramo gusoma somo dutabo tw'uwo mugabo subira no mu masomo nize numva ukuri kugenda kwakuka kandi bibiliya yaje kambwira muri yohana nanone 8:32 hazavuga ngo muzamenya ukuri kandi uko mugenda mumenya ukuri ngo kuri kuzaba batura niki kiza kibohora CFR zawe nukumenya ukuri kandi ukuri niki ukuri ninde ukuri ni Yesu uhanyuma ukagenda ubatuka ukumva si wewe ahubwo ni Kristo muri wowe ukagenda umenya uko Kristo agenda kurira muri wewe kuko mu Bagalatiya haravuga ngo kugeza igihe Kristo azakuriramo azakurizwa muri mwebwe iyo yivuze gutyo naho biriya mvuge ku masengesho mbabarira kavuga masengesho yes ibyo nta masaha yagenwe ya masengesho oya wosenga isaha yose nta position isabwa mu masengesho n'utwegwe mu isezerano igihe cyose wosenga position yariyo yose wayisengamwo kuko na Yohana ibice 4 umurongo wa 24 niyo benshi bita 24 hazavuga ngo igihe kiraje ngo ndetse kirasohoye ngo ubwo abasenga data byukuri ngo bazamusengera mu mwuka no mukuri ukira hari abantu baje mu Matayo muri ico kintu cyo gusenga umuntu akaba yagaragaza umwete yisonjesheje iminsi 40 nzambibona hari abasoza 40, 21 kugira ngo bazagera no ku ijana bagendera kuri bazagereza 120 ngo bagira bagendera kuri za principe ngira ngo Mose yagiye ku musozi agira iminsi 40 Yesu yajanywe mu butayu ngo gusenga mu minsi 40 Yesu ntiyagiye mu butayu gusenga yagiye kugira gute kugaragazwa yagiye kugaragazwa ariko abantu amaze kubatizwa gutya ngo ayoborwa n'umwuka mu butayu baje aje kugaragazwa na Satani yes ariko abantu bazi ko ngo yagiye gusenga kandi iminsi 40 n'amajoro 40 none abantu bagahita biha schedule yo gusenga na iminsi 40 hanyuma rero benabo uko nukwigana gukora ikintu cyose ngubwo atari uko gihawe kandi byanditswe muri bibiri ngo tugere kirenge mu cyari yego byanditswe muri bibiri ariko atari ibyo uhawe bivuye mu mutima ahubwo bivuye ku kamenyero ku kuko ngo tugire gutya niho tugira gutya oya gusenga none se ko bibiri ivuga ngo musenga ubudasiva none ho gabazoje mu butayu bahoreyo desane
ubudasiba mu kirundi yo azavuga ngo musenge ubudahumeka none bazoja muri company ryari kumva bidashoboka pastor imimese mekse kamza none ahubwo wobanze kwibaza ngo none gusenga niki ahubwo abantu nukuza tugaruka tukibaza ngo se iki kintu wavuze ngo ubudasiba ko kigoye se wewe wavuze gusenga nanje ngucumitira mwako yo hari yindi zira hari yindi zira ngo ugukonekta n'Imana icyambere nakubwiye ngo nukuba muri Yesu ni uzi gusenga ni uzi udusengera ukaba muri we ukamwizera ubuzima bwe akaba ari bwo bubuzima bwawe hanyuma reka ngubwire Yesu yaravuze ngo hasigaye igihe gito Yohana 16 I think ngo ntimube mukimbona ngo ariko kandi mu kandi kanya gatoya mwebwe muzambona ufite gute kuko kandi mwe muzamenya ko ndi kumwe namwe icyo bikoze abisi bo ntibazobimenya nuko uvuga ngo Yesu Kristo uburya yatandukanye n'abigishwa be kururya musosi wa Elayon ahita agenda abatandukanye nabo fizikale Yesu wa wundi waryaga wanywaga waruhaga wariraga wababaraga wanezerwaga nyine uyu muntu uyu Yesu wari wambaye umubiri urimo namaranga mutima ariko aravuga ngo sinshobora kubasiga nk'impfuzi none uzaboherereza umwuka abantu benshi ntibazi uwo mwuka wera nibarike ni Yesu Kristo wa wundi noneho waje pas en chair et en os abonaba none bitari mu nyama namagufwa ahubwo noneho yaje mu mwuka wera uryo bavuze ngo igende gitoya ndimwe mu kimo ndimwe mu kimo nariko mukanya gatuye mu burambo muzasura uyu wagiye mu mubiri none agaruka mu mwuka ni ubana natwe nuko ariko twebwe iba ngumva karirimo pa nokuri yatugezemo asigaya abana natwe umuriri urundubwe uri mu mitima yacu sona sona indirimbo si wakwe yatugezemo indani yatugezemo asigaye abana n'umwuka ngwino w'Imana data una na na paste duneze ko kigali tage nonuga wabime tage ndonezerwa ariko nibaruvuga ngo ngombe nibaruvuga ngo ngabanye indimi tacho bitwaye undatinya ko kubita zaruka ngatandaha ikibazo kirihe avuga ahubwo ko nta mwanya ufite je naringize kuraje ngo dutarame maze tubanze tube oya hari mu byukuri hari ibintu abantu benshi bafite ibibazo kuri zimwe mu nyigisho nyine ugomba gutanga kandi mu byukuri ni byiza urumva birimo buhanga bisaba ko umuntu abyitondera akabasha kumva cyane kuruta gukritika cyangwa se kutabyumva kutabyumvira hejuru umuntu akabanza agatuza agashira ubwenge ukiyakumva ibyo uvuze ubwo uvuze gutyo reka ngusomere kano kantu oya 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 ntibikabeho ngo naje kugaragaza ubuhanga ubuhiye wewe ayi ukunda bugira ugacwa reka nkwereke Paulo mwarimu wacu ko abivuga ngasoma gusa abakorinto ba mbere bice biri umurongo wa mbere n'uwa kabiri aya nda kugaragaza iyo ubuhanga ahubwo nico gihe mbere werekana ubumenyi werekana ngo ibintu birindwi ngo bituma umuntu agira gutya ngo ibintu 15 ngo bituma umuntu agira gutya ngo byavuye biryaga bigasa nibigaragaza ko wakoze ubushakashatsi uhaye werekana ubuhanga budasanzwe ayaye umve Paul uko yavuze nasize marinette ariko ntacyo ndasoma muri bibiliya ya telefone iyo ushatse uzu binenepesha bikaba binini yaho yeah ni gute havuga ngo nico gituma bene data ubwo nazaga iwanyu ntaje ndi umuhanga n'intyoza yo kuvuga oya n'ukuri se ico cungwani buraya ngo kinzane muri Amerika kandi ntibikabeho sinaje kugaragaza ubuhanga sinaje kugaragaza urutyoza cyangwa ngo mbamenyeshe ko nzi kuvuga ngo cyangwa ko mfite ubwenge buhebuje mbabwira ibihamya by'Imana si ibindi busa ubundi bwenge buhebuje ngo n'indi theology ihanitse umva ariko igisubizaho kiri kuri kabiri
ngo kuko nagambiriye kutagira kindi mbamenyesha keretse Yesu Kristo ari we Yesu Kristo wabambe muri no ziyara yanje muri uru rugendo rwanje muri USA nahandi hose ndi mukuru minsi ishize yavuba na nakoze ingendo iwacu mu Buraya zahandi twari dufafite ibiterane muri Denmark mu mugi wa Olbo niki kintu navuze nta kindi novuga nababwiye abanyaburayi aho nageze hose muri Sweden muri Finland n'urugero si ukuvuga aho nageze ariko nageze mu bihugu bitari bike narivuze Sweden Denmark Finland byo n'ibihugu bya Scandinavia nageze mu France nageze Germany nageze mu Bubiligi naho ganarintuye mu bihugu bitari bike ya enewe abinusi byose ariko nagenda bambabwira ngo ni muntu mira nta kindi sinzababwira amakuru y'urugo rwanda ayo na makuru asabwo ntacu bamarira sinzababwira makuru y'ubwoko bwanje naje ndabufite ariko ntacu byo bamarira sinzababwira na makuru y'igihugu cyacu canga ya politique canga yiki ntambara twagize ibyagwa za genocide zihazikorerwa yacu no ayo na makuru y'abantu na makuru yo muri kare antigirirwa kuri za WhatsApp muzorasanga aho menshi ku magrupa arusuye ahubwo je nagambiriye kutagira kindi mbamenyesha keretse Yesu Kristo ari we Yesu Kristo wabambwe iyo niyo ntego ni nayo makuru zovuga iminsi yose sigaranye ubwo ndi mu Buraya nivyo navuze nde mu kwezi kwa karindwi nari muri Afrika gatoya aho nashoboye kugira icyo mvuga mu mujyi wa Bukavu no mu Minembwe nicyo navuze ngaruse rero nagize isafari yo kuza muri Amerika nicyo ndi kuvuga maze kugera ma state abiri ubu nyine ino weekend ndaba muri state ya Tennessee ni state cyangwa ni umujyi gusa state nayo ni state okay cyaba ya gatatu Kristo karagenda yamamazwa aho niho zabandi nta kindi bashiri nta singiye kubabwira ubuhanga n'ubwenge n'ubumenyi ngiye kubabwira Kristo ariwe Kristo wabambwe muri we harimo ubugingo buhoraho muri we harimo imbaraga zahindura muri we hari amahoro kandi yiteka ubu niwe twamamaza niko Pawulo yabwiye Abakolosayi hari gakurambura ngo tureke kunezerwa gutoba iyo tuvuze aya kuravuga kwa tumanaje na uzamuka ngenda nkibanyuka kugani ngayo nguko hanyuma abantu barabije nari ngiye kuvuga kandi wabaje hanyuma none twavuga ibyo narengiyeho abantu bakabigeneraliza bakabyita irindi zina bakabyita gute bakavuga ngo ni inyigisho z'inzaduka wakumva ko twari kuri biryo waruziga byamye wamenye ibyo namenye mu idini ucura hindura uhindurega abantu bakavuga ko ndashaka n'abantu bose ko bahinduka inyigisho z'inzaduka tacho tinyigisho ba abasaza babwirije bakazirabika abagihamire nabagatako nabamuzehe mutanga waraye ashaje witabye imana imuruhuko ridashira tizo zindi zayizize ubu nyine z'abantu bantu bakiri bato ubwo gako ndavuga ari nkanje imyaka yanje ubwirije ariko imana ishimwe ko nawe ufite imyaka itari mike bakavuga ngo ni iz'abana bato nawe ufite igice cy'ikinyejana bakavuga ati ni ibintu zaje ndetse ugategera no mu makanisa amwe bakavuga ngo tintanyigisho muri mukumva zeze zazigenda zizunguruka mwirinde nategereye umupastor umwe muri Kenya aravuga ngo mwirinde ngo ni inyigisho ngo zizaduka ngo kizirabuza abantu gukorera Imana kizirabuza abantu n'ibintu bimwe n'ibindi ariko urumva usobanuye ko hari ibyo wari waramenye mbere ndetse urabyigisha wigishaga theology hanyuma umenyaga ukundi kuri bamara kubigeneraliza bakavuga ngo ni inyigisho z'ubuntu ese iyo zinaga nimba utarufite amakuru yabyo oya ni iryo zina barimo kubyita oui heureusement wendi yo nza kuba wenda ndi muri Kenya ariko niho naje muri Kenya je narabitangiye ariko usibye ko muri Kenya nta hatu wewe uzanasubirayo ufite passport cyari wewe kuvuga ahubwo ko natinze America mwantinda bakabyita gute niko kubwira abantu babivuga gutyo cyangwa se babumva muri ubwo buryo iminsi nabaye mu Rwanda namenye ko abanyarwanda basika inyarwanda cinshi natwe gatuvuga imvugo isa n'ikinyarwanda n'ikirundi sindiyo
ariko bagira udutereme twiza nyine tuzatwa matuvuga ibintu mu ncamaka munje ukavuga kajambo kangana gasobanuye ibintu byinshi baza bavuga ngo buryo batabizi bicwa no kutabimenya Paolo yaranditse sinibutse cyanditswaho kiri ngo kuri dusohoyemo ngo bariko tugenderamo hano muri Kentucky cyangwa muri Iowa cyangwa Tennessee mvuga aho tatu ndi ko ngeze na Indiana nageze yo ariko ntambuka na za Chicago n'ururuki Washington urumva iyo umuntu ataragera muri America ntibomenye ibyo muri America kandi uzunagira kwanza ngo ntiyabaho kiresa rukuzubyumva kuri radio no kubisoma mu bitabo ukiri mu minembwe wagaze wibaza ngo ariko ipufira imba hameze gute twebwe ga abavutse hambere seri ya 60 quelque chose twagaze uvi je nagaze uvira ndangije école primaire twagaze twumva gusa ikinga kwizina tukacora setu tugacora imodoka yarimo akababwira ngo nuko mwacuye neza akaguha amanota tutarariwona tuzi n'icyo rizarikora kwanza mwebwe gako muragira ngo ubwo muri wiwi naje nabibonye ndangije primaire twimutse abiwacu bimukira muri Shaba ahitwa muri Byura rero ubu isika yitwa Katanga iyo wabaga umuhanda mwarayibona none ugatwara amanutse twika uvira uvira gatubona amakinga tubona imodoka dutoya n'izindi nini twurira ni bato we kera ikizungu twatrakiraje nuko tugeraga ni kalemi tubona nibindi ngo ninjige la grille twageze tubyiga gusa mu ma akumvuze ngo narindangije uwa gatandatu narindangije wa mbere secondaire nico gihe nabonye kubona ibyo none rero ukagiraga ngo isina uri mu mibunda azagira ngo isina aho ihekera gusa wageri no kundondoza ubuvira ati hariho n'ahandi hameze gute ndetse watibuka uvira ugasanga hari ahandi hashushi hariho n'ibiyaga ukabona wambuka ibujumbura ukabona muntu ibindi biruta ibya uvira uko ni umuntu azagenda yaguka ni ukugenda waguka mu byo wabonye mu byo wumva no mu bumenyi ukiraho ariko aka abantu bamwe bagira imyumvire none waba utuye ahantu runaka ukamuvuga ngo n'ahandi hose ku isi ngo nuko nuko hameze ngo kandi hatameze gutya hari n'amasisteme nza numva abantu bavuga ngo Amerika ngo ni imwe yose kandi ngo ijuku risisi imwe ni ya myumvire ni aho utuye hatandukanye n'ahandi ko mewe cyo kimwe nuko muri Congo hose adasa mewe uvuga ngo umuntu uri buvira ngo ameze nkuri Kinshasa cyangwa Bukavu tiyahuye no wenda kuvuga no gutarwa bo which means ukugenda ugera ahantu uzumenye izindi reality za nico gatarinda murejaho noneho ureka nkubwire ngo urugero abantu bari mu kuvuga naje naje kuba umpastor singubwiye ko narize ni premiere ndayirangiza ni ga secondaire ndayirangiza komare ngenda kwiga kuri ESP nayo ndangiza ku imyaka 3 twumvaga uko ndaza tangira gukora nabaye mwarimu nyuma nabaye no mu mabiro nabaye wa assistant burugumestre bene kwa hantu none ngo bucega ja kwigaga theology ubwirumva ico gihe nari narize lettres et sciences humaines muri ESP urumva nyine ga jewe igiswahili ndakise ikifaransa ndakise niringaranza ndivuga da okay ako se nabaye umusota nubwo gusa naturanye nabo ari kalemi ari rumbashi na nuko no icyo ngiye kukubwira bukega ndiganiga n'icyongereza ni nacyo nize mu theology none ngasoma ibitabo nkanje jewe nasomye commentaire biblique no isoma mu gifaransa na isoma no mu cyongereza ndetse mwo gakeya no mu kigiriki n'igiheburayo ubwo ntari umuhanga wazo cyane aho za commentaire biblique za dictionnaire biblique za concordance biblique ama concordance uka iri jambo aho uribona hose muri bibiliya ya amateka background y'iri jambo niri ariko abo ba papa batubya imana ibahe umugisha kandi uko bari bashoboye aragukoze nabo abakoze shanu bari bize gusoma no kwandika bakabyigira mu kiraro baduhaye ubwo buhamya bakazandika ku mahuguru ariko utekereza icyo gihe hari muri za 50 na
ubutumwa bw'ajiriya ngo muri za 50 cyane na kabiri batangira kwatura none barashaka kuvuga ngo twebwe abana bo muri serie mugani waje ya 60 na 70 na 80 twe turabyiga profondement tubyiga muzindi ndimi tubyigishwa ngo hanyuma ngo dukomeze wenda tugire ya myumvire ntibikunda nunuga urasoma uracale ugahura nabandi mugacalenjinga mukadiskita bakabaha matepe mukayakora muturazinduka tukagera ahantu tukumva ibintu tubinuko ariko barashaka ngo umwe ngo nibe nuko nyine abo basaza batugiriye neza bagiriye neza abantu bigishije icogi bamwungura bakashabika nabana bo nibo ayo niyo master bastaz basanye ubutumwa iri ya rwusinzi nabandi ari ahantu nabisomye mu mateka y'itorero imurenge none bagashaka ngo tugumane such teachings ibyo izo nyigisho gute ntimushaka mwebwe kunguka kumenya ibindi ntimushaka kumenya ibirenze ibyo mwamenye ntimushaka kwaguka kandi bibiliya yibabwira ngo nimumenye ukuri ukuri niko kuzaba batura sinabikubwiye harya mu Yohana nibe nuko ubwo ibyo nabyo mbivuge gutese n'ubumenyi buke butuma abantu bavuga gutyo dans d'autres termes nous bougie c'est l'ignorance okay ubwo ngo sinsha njewe nuri indege n'urugero nkagera Kentucky ukamushira urupango ngashikira mu mujyi wa Louisville tahane shaka kumenya ibya Lexington na uyu mujyi uraha hirya nibi bya hahirya Indiana sinshaka kubimenya naha handi hirya Ohio sinshaka kubimenya mukuri ubu buri mu kwizitirira kenda na uhamenye urebe ico Indiana irusha Kentucky urebe ico Ohio irusha Indiana hisi de tuzita America yose simwe kendureba kandi kusanga nunuga ibintu bimwe ni economically binini politically binini socialement bigiye birutana muri izo zeko mu buryo bw'ubucuruzi mu buryo bw'akazi niyo economically socialement uko bafasha abantu uko bita ku bantu uko amashuri y'abana uko bafarata bakasaza n'abakecuru uko ibyo birarutana uko bavura abarwayi babo bino bintu mu byiti bikiyaga Medicaid kwibwirira nuko rero kwirimita ngo sinshaka kubyo namenye je nageze Kigali tumba sinshaka kugira Nairobi sinshaka kugira Kampala aho ukoze nduwayo wifunga wenyine aguka un intellectuel c'est quoi c'est celui qui s'ouvre à tout le souffle du monde ni comme que France avuga umu intellectuel nini ni umuntu uri ready guhinduka kumva ibintu no kugira ibyo amenya kugira ibyo asiga iyo ugize ibyo umenya ugira nibyo usiga nibintu singira nuko mwene data sinzi ya twaganiriye asandi cyari gitaramo asandi habe nuko kuntu vuze konyine ni gitaramo n'ukuri igitaramo kitari kuvuga gusa ngo paka dutarame kwa kundi twamenyereye akaririmbo twaza turimba akaririmbo kamwe koroheje nitumara turirimba kihuse donc ako koroheje dusenge ngo gutya na gutya nitumara twihutishe nitumara dusenge twinjira ibyo ni nani cyo gani dini gukwishikaza gushikindu kukindi ariko umukaza yobora abantu unona akakuyobora gutanga muri ubu buryo ejo akakwagurira gutanga muri ubu buryo bundi rebo nko kudutaramye muri ubu buryo bundi nabwo bugezweho digital gitaramo kiri digital wa basta urakoze mu byukuri kukubona ni byiza dore ko kino gihugu kigira imyanya isa n'igoye ariko igihe tuba tubonye umwanya tuba tukeneye kutuganiriza abakunzi bacu bongera bakumva ubumeka bumva ibintu bimwe na bimwe turacyafite byinshi byo kukubaza nicyo nari ngiye kukubwira turacyafite byinshi byo kubaza hari abantu bafite ibibazo by'amashimwe abantu kubashima mu rusengero z'ubuhamya bakeneye kumenya ngo ese nko muri ya nyigisho iniri hano hasi wakoze muri ayoba wafashe ibintu byo gushima Imana byose wamusa n'ukubise hasi haleluya abantu bakaba bati ndabisanga ko dushize tuzosubira dushime iki umuntu yaje gushima Imana akabavuga ngo ndashima Imana ko naguze imodoka wayo niyo mashimwe y'Imana ndashima Imana ko nagize akisida none nkaba ntarapfuye nakize akisida donc utuntu bene utwo ariko ugaruka ubikubita uvuga ngo
abapfuye ntacu mubarusha uwagize accident agapfa na uhari mwese ku mana nico kimwe kandi nejo nawe nduvuye mu ideni nduvuye mu ideni we washima imana ngo abonye imodoka imwe haru abapagani bo bafite amakampani bafite uruganda none se uko tuvuge ko gushima ariko muri mako ibintu zose usa nkaho amashimwe neza uyakamuye uyakuye ahubwo wowe unteye courage urafashije mu bambere bumvise ni wowe icya kabiri naranababwiye ngo jewe muri imise nigishije ubutumwa abantu ntiba tibasigarane defi cyangwa challenges ntibasigarane ngo tubazwe ese none ariko wibuke wa mugani wawe muri iyo nyigisho wakurikiranye nariko mbisobanura nariko mbabwira ko hari amashimwe amwe bibuzo tuzadutinda aho mwikanisa tuyasangiye nabo hanze ndetse urebye neza abo hanze ibyo duhaye dushima barabiturusha ndumva ko wabyumvishe ariko twebwe dufite ishimwe rikomeye ibo batagira n'iryuko twahindutse abana b'Imana tukababaragwa ariko nduzabona umuntu aza nico rarije kuvuga aho mu Kristo ubona uvuga ngo yanditse akaratasi ko gushima n'amara ngo avuge ngo arashima Imana ko hari ikintu yungutse uyu munsi kubijanye n'iby'ubwami bw'Imana ashima Imana ko yahindutse umwana kivuba hangaha nari mfite ibintu ntarinzi ariko nabimenye none duhimana icubahiro tugikure hasi kugira ngo yamara yicare aho usanga umuntu yashima ibibazo yagize mu byatangiye n'ibintu yabonye za bill material amakash ahubwo reka ngufashe kukira ariko ibyo byatangiye tuzobiganira reka ngubwira kantu wo bona ama message afite muri aka telefone kanje gatoya navuga ati pastor Imana ishimwe wanijije ahantu ndanezerewe noneho ko sinagaze nezerwa ndi njenyine ati ibyo ni cy'amashimwe tuzokigarukaho niko naringe ko kubwira nibindi ikindi gihe uzabona kanya tukagira amahirwe tugatarama benuko ndifuza ko none uzaba wamaze gushira kuri liste oya abantu badukurikiye bo kwandika muri commentaire ibintu bifuza ko dusobanura nimba ari byo kuko hariya navuze kubijanye n'amashimwe giterane cyari kuvuga ngo ku mashimwe aha ngo ndashima Imana y'umwami wacu Yesu Kristo none ga mvuga icyo iteme yari iri muri Timoteyo wa mbere 1:12 none ga bituma sobanura amashimwe icyakabintu sobanura ubuhamya nguma kuvuga ubuhamya tuzadutinda turi imbere mu ikanisa tugatinda ku buzima buno bushira buno bw'ibyo kurya n'ibyo kunywa n'ibyo kwambara buruta mu ikanisa ibyo n'ubuzima dusangiye n'abandi bose hanze muri karti ariko mu ikanisa haba umwihariko wo kuba amashimwe yacu yakagombye kudomina cyane muri sense spirituelle cyangwa mu buryo bw'umwuka abo twabayeho icyo twahindutse secho icyo twagizwe muri Kristo Yesu icyo kwemerwa n'Imana puruta ubwo rero batangiye kubyumva ko ndashimira Imana cyane konda na ubundi kuvuga abantu ntibagiraho bava ntibagiraho tibagira ibibazo ntacu bababwiye nyine imihango nabo bazi bamenyere ariko iyo haje mukuri gukumbita hasi ibyo bari basanzwe bamenyereye kuri njewe ni reisite n'imbere y'Imana ndashima Imana cyane sawura koze abakozi ba FM 7 TV tuzongera kandi tumugarute ndizera ko tuzomubona uracyari muri kino gihugu ya natwubwa Imana kidutije ubuzima tuzongera tubonane kandi tuganire bavuze ngo no weekend zubone muri tenese yes ya Imana nidufasha tuzohagera yego n'amahoro kandi nitutahagera tuzongera tukubona ikindi gihe urakoze cyane ndeka sabe abakunzi ba naje ba FM 7 TV baje muri comment koko bavuge icyo bashaka ko wenda ubutaha twaganiraho nawe ngusabe ko uzompartaja izo comment bimwe ga biri digito bamwe babasaza nti tubizi ni he urebera ayo makoment ngo nasome numve ga oya nzabikugeza kedie vubenisi imani kugirire neza kandi n'abakunzi ba FM 7 TV nabo turabashuhuje mugira amahoro hirya no hino aho muri bye thank you guys.